hari na message wumva ukumva ni amarangamutima y'umuntu n'ibyifuzo by'umuntu. Hari n'abantu ubona muri iyi minsi basigaye bagira message z'amarangamutima zivuye mu makomenti y'abantu bakumva runaka, komenti zimutuka akaza avuga, azanye message ivuga iti ihane wowe umunyabyaha, yakumva ba runaka komenti zibasingiza akaza avuga ati wowe Imana irakwemera. Rero Irakwemera. hari na message mba mbona navuga za gifana z'amarangamutima z'amakomenti y'abafana n'ibiki byose ukazishyira mu mwuka kandi ukagira aho ubogamira kandi bitari bikwiriye. Ntekereza ko rero buriya butumwa atari ubwa Mutabazi ku giti cye cya Claude ku giti cye cyangwa nde ku giti cye, n'ubwa ba Mutabazi bose, ba Claude bose, bande bose. Ya rero nkabona ko ubutumwa bw'umuntu bwite ntabwo bujya kuri social media. Hari igihe njya numva nkumva umuhanuzi araje agiye kuri YouTube aravuze ngo Imana yamutumye kuri kanaka na kanaka. Ariko buriya mu bahanuzi habamo ibyiciro bibiri, hari abahanuzi b'abana hari n'abahanuzi bakuru. Umuhanuzi agomba kurangwa n'ikinyabupfura, kubaha abantu, ntujye gushyira ku karubanda iby'abantu kandi byari ibyabo ku giti cyabo. Hanyuma rero wari urimo uri kuvuga ku by'abahanuzi ndetse n'ubuhanuzi, urimo uratubwira ngo ubuhanuzi bw'abantu ntabwo wagakwiye kubuzana kuri YouTube. Ejo bundi twakiriye umuhanuzi azanye ubutumwa, abuzaniye Mutabazi, abuzaniye Claude, abuzaniye Yongwe, abuzaniye Gafaranga. Mu by'ukuri buriya butumwa nge ntekereza ko waburebye, buriya butumwa ntabwo bwemera cyangwa nawe urabwemera ko ari Imana yabumuhaye? Ya ndi umuntu nkurikirana social media, njya ngerageza gukurikirana amakuru y'ibicaho, ariko navuga ngo ubutumwa bugenewe abantu runaka afitiye amazina, abantu bamwe na bamwe afitiye amazina buje kuri YouTube simbwemera nk'ubutumwa, ahubwo mbifata nko kwiyamamaza cyangwa se gushaka kwigaragaza icyo uri cyo cyangwa se icyo ukora. Rero buriya hari ibintu bigaragaza abahanuzi b'abana. Icya mbere ni ukumenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ubutumwa bahawe. Ese ubutumwa uhawe ni ubw'abantu? Hari ubutumwa bw'abantu muri rusange, hari n'ubutumwa bw'umuntu ku giti cye. Hari igihe njya mbona nkabona umuntu yicaye kuri kamera aravuze ngo mfite ubutumwa bw'abantu batatu, bane, babiri gutya Imana yambwiye, ukibaza ngo kuki atagiye kubabwira. Ese ubwo butumwa buracyari ubw'abantu babiri cyangwa batatu cyangwa bwabaye ubutumwa bw'isi yose? Ikibazo ubundi nta nubwo buba ari ubutumwa, ahubwo ikibazo ni ya ntumwa yatumwe. Ushobora gutumwa ukabura ubwenge ukatumika ibyo wahawe nabi. Rero nkavuga ngo byaba byaravuye ku Mana cyangwa iki, ariko icyo mbona ni umurongo byaje gutangwamo, mbona atari umurongo mwiza ubereye umukozi w'Imana ukuze mu buryo bw'umwuka. Impembura TV, iki ni igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Yes, reka nongere mbahe ikaze, mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye. Reka twizere ko mumeze neza cyane. Niba ari mu gitondo twizeye ko umunsi uribuze kubabera mwiza, niba ni mugoroba kandi twizeye ko uribuze kugira ijoro ryiza. Iyi ni Impembero TV, ni igihe cyawe cyo guhembuka kandi nawe ugahembura abandi. Tuguhaye ikaze rero, ujye kudukurikirana ari ubwa mbere mu biganiro byacu bya buri munsi. Ngeni tukavitane imbere yacu rero turi kumwe na Pasteur, si ubwa mbere tugiye kubana. Pasteur, reka tuguhe ikaze. Urakoze cyane Vitali, Imana iguhe umugisha kumpa ikaze hano ku Mpembero TV. Yesu aguhe umugisha. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane ko twongeye kubona pasiteri ari amahoro. Ni umwe mu ba pasiteri bajya batwubaka cyane, ni nayo mpamvu dukunda ko atuganiriza. Pasiteri Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Turi aho turashima Imana. Twari tumaze iminsi turi muri gahunda y'amasengesho, twari tumaze iminsi turi kwegerana n'Imana mu masengesho. Hari amasengesho twari tumazemo iminsi,
afite intego iri muri Hosea ibice bitandatu guhera ku murongo wa mbere bivuga ngo nimuze tugarukire Uwiteka niho wadukubise kandi niho wadukomerekeje ngarika azaduhembura tumaze kabiri ku munsi wa gatatu duhegurutse rero twari turi ku masengesho yo guhemburwa dusenga kugira ngo Imana yongere guhembura itorero yongere guhembura abakozi bayo yongere guhembura umurimo w'Imana muri rusange yongere no guhagurutsa abantu mu buryo bundi bushya ya rero urumva ko twari tumaze igihe turi mu mwuka turi kwegerana n'Imana cyane rero turashima Imana kubwo Imana yabanye natwe iradushyigikira ndetse kandi iyo turi gusenga tukunda no kuzirikana abakurikirana Impemburo TV kuko hano ni ahantu dukunda kugirira umugisha wo guhura n'abantu batandukanye tukaganira ijambo ry'Imana hamaze kuba mu rugo hamaze kuba mu rugo niyo mpamvu mu masengesho yose dusenga dusengera ubuyobozi bw'Impemburo TV ndetse tugasabira n'umugisha abakurikirana Impemburo TV aho bari hose mu migabane itandukanye rero Uwiteka nabo abahembure yongere kubahagurutsa bundi bushya amen Imana ishimwe cyane abakunzi bacu mudukurikirana buri munsi byumvikane ko ntabwo pasiteri aba yatwibagiwe aba yatuzirikanye akadusengera hanyuma pasiteri n'ubundi watangira udusengera Imana usengera n'abantu badukurikira aka kanya kugira ngo tuze gukora ikiganiro twabanje gusenga Imana Mana Data mu izina rya Yesu turagushimye kubwo uyu mwanya mwiza uduhaye dusaba umugisha abadukurikiranye ndetse n'abazadukurikirana reka ubahe umugisha kandi ibyo tugiye kuganira hano bibe byubaka ubwoko bwawe ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen amen Imana ibahe umugisha Imana ishimwe cyane amen yes hanyuma rero pasiteri uyu munsi turi kumwe uyu munsi ndetse tugiye kuganira tugiye kutuganiriza byinshi byinshi nk'uko bisanzwe amen uyu munsi ndumva nizeye ko n'ubundi abantu bari buze guhembuka nk'uko bisanzwe ni igihe cyo guhembuka tugahembura n'abandi amen reka tubwire umuntu udukurikiye rero ahantu ari hose nahembuke kandi agira undi muntu n'uyo yaba umwe yahembura yahembura buriya ni byiza guhembuka ugahembura abandi ni byiza yuko niba wabonye umugisha wawe ugera ku bandi nibyo narinde kubwira mwene data yarari kumbwira ngo nambaye neza nk'umuntu ugaragaza Kristo ndamuga nibyo ariko buriya kwambara neza si byo bigaragaza Kristo muri twe kwambara neza ntago ari byo bigaragaza Kristo muri twe ahubwo ikigaragaza Kristo muri twe ni uko hari abo twambika neza ikigaragaza Kristo muri twe si uko tubaho neza ahubwo ni uko hari abo tubeshejeho neza si uko turya neza ahubwo ni uko hari abo tugaburira neza si uko dukomeye ni uko hari abo dukomeza mu byiringiro bagasubizwa intege mu bugingo rero niyo mpamvu usanga ko igihe kigeze kugira ngo n'imirimo ikore ariyo n'amasengesho twarimo iyo turi gusenga dusengera abantu tukabaganiriza buriya hari abantu baba bakeneye no kuganirizwa ugasanga umuntu hari intambara afite buri ibintu byose ntago bikurwaho n'amasengesho hari ibikurwaho no gufata icyemezo hari ibikurwaho no kugirwa inama buriya dayimoni zose ntizirukanwa n'amasengesho hari na dayimoni yirukanwa no gufata icyemezo cyane cyane nka dayimoni y'ubusiribateri y'ubusore buriya yirukanwa no gufata icyemezo bafata icyemezo wamara kugifata iragenda rero wayisengera ariko ibintu byose buriya hari ibisengerwa hari n'ibisaba gufatirwa ibyemezo ukabiukaje inama umuntu akakugira inama akagira ibyemezo ufata ya ni muri urwo buryo yes uyu munsi rero pastor dufite ikibazo gikomeye twumva twifuza gusobanukirwa cyangwa twifuza ko wadusubiza mu by'ukuri dufite ikibazo kijyanye n'abahanuzi ndetse n'ubuhanuzi ubundi mu by'ukuri umuhanuzi ni muntu ki umuhanuzi ugomba kuba ameze gute icya mbere cyo umuhanuzi ni umuntu ukoreshwa n'Imana uhumekerwa n'Imana
ariko hari umuhanuzi hari n'ubuhanuzi buriya ubuhanuzi bwose ntago ari ngombwa kubwemera Bibiliya ivuga ngo ubuhanuzi bwemera ruko bwemerwa ruko busohoye ariko Bibiliya ikongera ikavuga ngo nimuhanurwe nimuhinyura ibihanurwa ahubwo mu bigenzuzo umwuka ndetse n'ijambo ry'Imana ya rero ubuhanuzi bwo bubari bwinshi ariko numva ko si ngombwa ko abantu barundukira muri ibyo gusa ahubwo bakabaye abantu babigenzura babitekerezaho buri umuhanuzi Bibiliya avuga ngo muzabamenyera no ku mbuto zabo hari igihe njya numva nkumva umuhanuzi araje agiye kuri YouTube aravuze ngo Imana yamutumye kuri kanaka na kanaka ariko buriya mu bahanuzi habamo ibyiciro bibiri hari abahanuzi b'abana hari n'abahanuzi bakuru kuko na Bibiliya igenda bigaragaza hari abo bita ba Yesaya ba Yeremiya ba Ezekiyeli ba Daniyeli abo ni abahanuzi bakuru hari n'abahanuzi ba Obadiya ba Nahome ba Hoseya nabo b'abahanuzi nabo ni bakuru ariko ku rundi rwego ariko muri ubu buzima bwo gukorera Imana buri habamo abahanuzi bakuze abakuze mu mwuka hakabamo n'abahanuzi b'abana bakira abana mu buryo bw'umwuka rero buriya hari ibintu bigaragaza abahanuzi b'abana icya mbere ni ukumenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ubutumwa bahawe ese ubutumwa uhawe n'ubw'abantu hari ubutumwa bw'abantu muri rusange hari n'ubutumwa bw'umuntu ku giti cye hari igihe njya mbona nkabona umuntu yicaye kuri kamera aravuze ngo mfite ubutumwa bw'abantu batatu bane babiri gutya Imana yambwiye ukibaza ngo kuki atagiye kubabwira ese ubwo butumwa buracyari ubw'abantu babiri cyangwa batatu cyangwa bwabaye ubutumwa bw'isi yose rero ugasanga ko habaho no kuvuga ngo ni ukubura ubwenge kuko niba Imana ikutumye kuri Vitali na nanjye Bernard warangiza ukajya kubivugira ku itangazamakuru kuri social media ubwo ntibukira ubutumwa bwanjye kuko jye sinanabwakira nk'ubutumwa bwanjye ahubwo nabwakira nk'ubutumwa wahaye isi ntabwo buba bukiri ubwanjye kuko bubaye ubwanjye wampamagara ukashakisha telefone yanjye ukampamagara warangiza ukambwira ubutumwa bwanjye ariko niba uvujyanye kuri za social media ukavuga ngo Bernard Imana yamumbwiye gutya na gutya ibyo ntago biba ari bikiri ibyanjye ahubwo mpita mbona ari ba Bernard benshi kuko mu isi sije Bernard gusa mpita numva ngo ni ba Bernard batuye mu isi ni ba Vitali batuye mu isi ntago biba bikiri ibyanjye niyo mpamvu rero buriya umuhanuzi ni umuntu ugomba kurangwa no kugira ibanga icyo ni icya mbere ubona ko hari bamwe batakaje ibanga ibije byose bavuga cya kabiri umuhanuzi agomba kurangwa n'ikinyabupfura kubaha abantu ntujye gushyira ku karubanda iby'abantu kandi byari ibyabo ku giti cyabo rero ugasanga ko ni ikibazo gikomeye ariko mbona ko haba harimo no kutarerwa kutagira itorero rikurera kutagira abashumba bagukurikirana kudashaka guhugurwa usanga ko muri iki gihe buri wese utangiye kuvuga ngo yigize gutya ahita avuga ati bunakomeye reka nshinga agatorero kanjye hano cyangwa icyumba cyanjye ndetse niyo ushatse kumuhugura ubona bitamurimo niyo mpamvu rero usanga ko ari ishyano twagushije cyane cyane mu murimo w'Imana kuko niba usanga umuntu aritwa umukozi w'Imana ntahabarizwa urugero nkanjye nkorera umurimo w'Imana mu itorero Betelehemu ariko ugasanga hari abakozi b'Imana bamwe na bamwe n'umuhanuzi n'iki ariko ntagira umurera ntagira umukurikirana ntagira se wo mu mwuka ugasanga ko ni ikibazo gikomeye cyane usanga ko hari abakozi b'Imana bamwe babaye inyeshyamba bakorera hirya no hino mu mashyamba biriza abantu mu butayu mu mazi hehe na hehe ngo barabasengera ariko ugasanga imikurire yabo ntago ari myiza rero umuhanuzi yakagize ahantu abarizwa
kagira itorero abarizwamo kagira umushumba umushumbye icya kabiri akamenya no gusobanuza imana neza niba imana imubwiye ngo agenda ubwire runaka gutya banza usobanuza imana ese mana ndagenda gute ndamubwira gute mu buhe buryo kuko burahari naho wakumva imana yakubwire ngo genda uvuge bino wahagera ugakubitwa cyangwa ukagirirwa nabi ni byiza rero gusobanuza imana ukujyana bya bintu wahawe bwa buhanuzi uko bugeza kuri nyirabwo n'uburyo bumugeraho imana ikakuyobora muri ibyo cyangwa se ukaba ufite n'umubyeyi wawe ugushumbye ukuyobora nawe akaba yakugira inama muri ibyo bintu sibyo ko numvise bamwe banabirwanya byo kugira umubyeyi mu buryo bw'umwuka inzi hari nigeze kumva umukozi imana umwe wavuze ati mujye munyita umubyeyi numva bamwe barabirwanya bamwe bavuga ko afite abazimu ariko ugasanga sibyo ugasanga ntago ari ibintu biri byo kuko umuntu wese ukagira se umubyara mu mwuka cyangwa mu mubiri ni nako no mu mwuka mugira rero kuba ushobora kuba ufite umubyeyi mu buryo bw'umwuka ntago byatwitirirwa abazimu ahubwo ni leadership y'itorero ntekereza ko ibyo ngibyo ntiwabivuga uri pasitoro cyangwa se uri apotere cyangwa se uri umushumba wimitswe wasutsweho amavuta ntago wahangara kuvuga ko umuntu kubera yabwiye abakristu ashumbye ko ari umubyeyi wabo ntago wabihangara uvuga ko afite abazimu kuko buriya buri iri torero leadership ababizi kereka yenda abandi bantu basanga pastor impamvu babikomantingaho gutyo ko ari ishyano cyangwa se ari abazimu ntibya biterwa n'ira jambo Yesu yavuze ngo ntihazagire undi muzita so oya ntago byaba ari ibyo ngibyo kuko ubundi nibyo nakubwiraga ntago ushobora kuvuga ko ari abazimu uri umushumba kuko ububizi uri pastoro uri intumwa uri apotere cyangwa uri bishop cyangwa musenyeri kubera ubuzi leadership y'itorero ibyo yenda bishobora kuvugwa n'umuntu utazi leadership y'itorero ariko ubundi itorero sitati y'itorero ubundi ivuga ko ni umuryango ushingiye ku myemerere niyo sitati y'itorero rero umuryango wose ugira umuyobozi ugira umubyeyi buriya amatorero mu buryo bw'amategeko ni imiryango umuryango ushingiye ku myemerere rero umuryango wose ugira uwuhagararira ugira umuryango wose ugira umubyeyi uwuhagararira n'iki kandi tunakiga twajyaga tugira n'amafamiye ukagira pere ukagira mere rero ibyo ngibyo numva ko nta kibazo kibirimo rwose nta kibazo kibirimo hanyuma rero wari urimo uri kuvuga ku by'abahanuzi ndetse n'ubuhanuzi urimo uratubwira ngo ubuhanuzi bw'abantu ntabwo wagakwiye kubuzana kuri YouTube ejo bundi twakiriye umuhanuzi azanye ubutumwa abuzaniye Mutabazi abuzaniye Claude abuzaniye Yongwe abuzaniye Gafaranga mu by'ukuri buriya butumwa ntekereza ko waburebye buriya butumwa ntabwo bwemera cyangwa nawe urabwemera ko ari imana yabumuhaye ya ndi umuntu nkurikirana social media njya ngerageza gukurikirana amakuru y'ibicaho ariko navuga ngo ubutumwa bugenewe abantu runaka afitiye amazina abantu bamwe na bamwe afitiye amazina buje kuri YouTube simbwemera nk'ubutumwa ahubwo mbifata nko kwiyamamaza cyangwa se gushaka kwigaragaza icyo uri cyo cyangwa se icyo ukora kuko ari ubutumwa buvuye ku Mana wabushyikiriza nyirabwo ntago waza kubushyikiriza isi yose ntekereza ko rero buriya butumwa atari ubwa Mutabazi ku giti cye cyangwa Claude ku giti cye cyangwa nde ku giti cye n'ubwa ba Mutabazi bose ba Claude bose bande bose ya rero nkabona ko ubutumwa bw'umuntu bwite ntabwo bujya kuri social media ya rero biriya ntabwo mbyemera ntabwo ariko imana yamutegetse ko kubera ko ibyo bakoraga babikoreraga kuri social media imana imutegeka ko agomba kubucisha nawe kuri social media
imana yacu si imana y'umuvurungano nanubwo ari imana itagira gahunda bibiliya navuga ngo mucyaha bica gahunda ya rero nago imana yacu ni seriye kandi ibyivuga byose bivuga mu bumana bwayo nago imana ijya gutanga abagabo cyangwa se ngo ijye kwamamaza ubutumwa aho ngaho oya abantu ntago imana yiyamamaza abantu nibo biyamamaza kuko imana ni imana rero ubwo butumwa bwakagenewe abo ngabo barangiza bakanasenga buriya iyi imana iguhaye ubutumwa bw'umuntu uragenda ukabumushyikiriza warangiza ugafata n'umwanya mukanasengana niba ari izo ntege nke afite ya niba ari uko gucogora afite mu bijyanye n'umuhamagaro ukamugezaho ubwo butumwa bumukemura bumuhindura ni byiza ko umuntu afata uwo mwanya mukanasengana rero niba ugiye hariya ukavuga ngo kanaka na kanaka na kanaka gutya na gutya oya ibyo ngibyo ntago navuga ko ari ubutumwa bw'imana kuko imana igira uburyo ikora kandi natwe tuzi ntago ari imana y'umuvurungano cyokora mu rundi ruhande ashobora no kubugira ariko ubutumwa bukangirika bitewe n'inzira wabucishijemo n'uburyo wabutanze ugasanga nta musaruro wigize bitewe n'uburyo wabutanze ndibuka nigeze gutumira umukozi w'Imana umwe ahantu mu rusengero arabwiriza abwira umumama wari uhari w'umushyitsi wazanye n'umugabo we aramubwira ngo uvama ngo ihana ubusambanyi ni ukuvuga ngo akimara kumubwira ngo ihana ubusambanyi yumva yari iteraniro rinini ndetse n'umugabo we yari ahari baratashye umuriro uraka umugabo ati mbwira ukuntu nabyumvise umukozi w'Imana avuga ngo ihana ubusambanyi mbwira ukuntu uca inyuma urumva rero bwa butumwa icyo bwakoze bwagiye gusenya urugo bujya gusenya urugo bigera n'aho bamamagara bamaze kumamagara bati rwose umugore wanjye gutya na gutya cyokora ndabaganiriza mbagira inama ndavuga ni buriya ashobora kuba hari uburyo yabitambukije nabi ndabasa ubundi mwarasezeranye ati ntabwo twasezeranye twarishyingiye ndavuga ntubwo nibyo yashatse kuvuga ariko kugira ngo ndebe ko urugo rwongera rugasubirana ariko urumva ko nubwo hari icyakozwe bakongera bagasubirana urumva ko hari hasenyutse byinshi rero ushobora gutanga ubutumwa nabi ntibuzanire wa musaruro wari ubukenewemo ahubwo bugasenya abantu bugasenya imitima rero ugasanga nta musaruro buzanye rero ubutumwa bugira ingaruka nziza ni ubutumwa ugejeje kuri nyirabwo ariko ari ubutumwa muri rusange ushobora kubwira ati imana iravugana n'abantu gutya na gutya abizera abakristo mukwiriye guhinduka mukwiriye gusubira ku rufatiro mukwiriye kuva mu byaha mukongera mugasubira ku isoko y'agakiza ubwo butumwa ni sawa buba bugenewe abantu muri rusange ariko ubwo umuntu ku giti cye wakabumugezaho mbivuze ngo buriya butumwa nta uratangaza ko bwanyuze mu nzira mbi ntabwo bwaciye mu buryo bwemewe kugira ngo bube bwakubaka imitima y'abantu ntago nge ntangaza ibyabwo kuko nge ntago ubwo butumwa bwari ubwanjye ndabivuga nk'umuntu ubibona cyangwa se nk'umukozi w'imana uzi ijwi ry'imana uzi n'imikorere y'imana ndavuga ngo rero ikibazo ubundi nta nubwo buba ari ubutumwa ahubwo ikibazo ni ya ntumwa yatumwe ushobora gutumwa ukabura ubwenge ugatumika ibyo wahawe nabi rero nkavuga ngo byaba byaravuye ku mana cyangwa iki ariko icyo mbona ni umurongo byaje gutangwamo mbona atari umurongo mwiza ubereye umukozi w'imana ukuze mu buryo bw'umwuka hanyuma we urebye nk'umukozi w'imana urabona ko buriya butumwa bwaba bwarahinduye ababubwiwe cyangwa bwaba bwarangije ibindi byinshi ntacyo bwahinduye ntacyo bwamaze ntacyo bwakoze kubera ko umusaruro bwari kuzana kuko ntawo kuko niba ubutumwa bwari ubw'umuntu ku giti cye noneho bugashyirwa
kwisi hose urumva nta musaruro buba bugitamunze rero niyo mpamvu mvuga ko atari ngombwa ko ubujyana hari sibyo ko yumva benshi bakumva bene yo ya ndumva nta kindi kindi nta kindi wowe uvuze ko buri butumwa ntabwo ari ubwa mutabazi ubwa mutabazi benshi ubwa abakorode n'ubwa bande kuko ari ubwo umuntu ku giti cye wagenda ukabumugeza ukamusanga cyane ya nese mu by'ukuri paste niki kintu gishobora umuhanuzi ashobora gukora yahawe ubutumwa cyangwa se amaze kubona message mu kugira ngo ayitambutse yubake cyangwa se ihindure abayibwiye ariko ntigire n'ibyisenya mubayumvishe wenda yitangiye mu karubanda ko kuri YouTube cyangwa se donc umuntu hawe ubutumwa ni gute yatanga bukubaka abo buhaye ndetse nababwumva bukaba butabasenya ya icyambere yihawe ubutumwa ntago ari ngombwa kuhita ubutambutsa ahubwo ugomba kubaza wabo guhaye uburyo ubutambutse kuko hari ubutumwa bw'ahantu ushobora guhabwa warangiza ukahita uhirukira bikakugwa nabi urumva ariko iyo uhawe ubutumwa ukabaza ubu guhaye ese ubu butumwa ndabujyana gute ndaca muri muyihe nzira ni ubutumwa njyana kuri social media cyangwa ni ubutumwa nshyira ba nyirabwo ese ba nyirabwo ndashyira kuri social media nzi neza ko bayikurikirana ese nzi neza yuko bazabibona ese ubu butumwa cyangwa ndabujyana kwa ba nyirabwo rero uguhaye ubutumwa niwe ushobora kugusobanurira uburyo ugomba kubunyuzamo kuko si ubwa mbere natwe twagiye duhabwa ubutumwa bw'abantu batandukanye yaba abakomeye yaba aboroheje ndetse hari n'ibihugu twagiye tujyamo Imana ikaduha ubutumwa ku bantu batandukanye muri ibyo bihugu ariko ni byiza yuko usobanuza Imana warangiza ikakubwira uburyo ugenda iyo uguhaye uburyo ugenda umurongo ugendamwo biba byiza ariko iyo ikuhaye ubutumwa ugahita uhaguruka ukiruka ukagenda bikunda kugorana cyane ku buryo bishobora no guteza ikibazo nawe ubwawe bikakugiraho ikibazo bikaguteza ikibazo rero niyo mpamvu nabwira ngo abahanuzi bagira ubwenge barangwe n'ubwenge kandi ntibamere nk'abantu bashikuza ibintu Imana niba Imana iguhaye ibintu ugomba gutambutsa wimera nk'ubishikuje ngo uhite wiruka ugende ahubwo tuza ubanze hari n'abantu hari n'igihe Imana ikwereka ibintu by'umuntu atari ngombwa kujya kubimubwira ahubwo ari uburyo ibikweretse kugira ngo ubisengere Imana ishobora kukwereka ibyago umuntu afite amakuba afite intambara afite noneho ariko ntibibe ngombwa kujya kubimubwira kuko ibyo Imana itwereka ku bantu byose si ngombwa ko tubibabwira ahubwo hari ibyo tugomba gusengera bigakurwaho utarinze kwirirwa unabimubwira ngo byerekane kuri umuhanuzi ukaze cyangwa ugize ute ibyo ngibyo ukabisengera bigakurwaho rero ibyo Imana yihishurira abantu haba mu iyerekwa haba mu buhanuzi ibyinshi nta nubwo biba ari ngombwa kujya kubibabwira ahubwo bimwe n'ibyo gusengera akagira nibyo babwira Imana iguhaye uburenganzira bwo kubivuga. Ya ntago byoroshye uragira uti ni ukubishyira bene byo atari ngombwa kuza kwiyerekana kuri social media ko uri umuhanuzi cyangwa se uje kwiyamamaza. Ndetse buriya twavuga ko yaje kwiyamamaza cyangwa yazanye message. Ya message yarayizanye. Ya uburyo yayizanyemo yenda nibwo bwabaye ikibazo ariko ubundi bona ko atari bwo bwari bukenewe ntabwo ari bwo bwari bukenewe kuko buriya hari na message buriya hari ijambo Yesu yavuze ngabanjye ndabazi kandi nabashyizeho ikimenyetso cy'amaraso aravuga ngo intama zanjye ziranze nanjye ndazizi ndetse n'iyo mvuze ijwi ryanjye intama zanjye zirarimenya hari na message wumva ukumva ni amarangamutima y'umuntu ni ibyifuzo by'umuntu hari n'abantu ubona muri iyi minsi basigaye bagira message
z'amaranga mutima zivuye mu comment y'abantu bakumva runaka comment zimutuka akaza avuga azanye message ivuga iti ihane uri umunyabya yakumva barunaka comment zibasingiza akaza avuga ati wowe Imana irakwemera rero hari na message mba mbona navuga za gifana z'amaranga mutima z'ama comment y'abafana n'ibiki byose ukazishyira mu mwuka kandi ukagiraho ubogamira kandi bitari bikwiriye wabona uwo bari gusingiza muri iyo minsi ugezweho bati uyu niwe Imana iri kwemera wabona uwo bari gutera amabuye ati uyu Imana iramuciye rero ugasanga nabyo hari abantu bakwiriye kugenzura ibintu byose nago ibintu byose biba bivuye ku Mana niyo mpamvu umukristo ukuze ntago yakira ibintu byose Pawulo yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo mwakire ariko mugundire ibibafitiye umumaro rero umukristo ufite ukuze mu buryo bw'umwuka cyangwa se wasomye ijambo uzi ijambo icyo rivuga ntagafata yora byose bije byose ngo abiyore ahubwo aratoranya agafata ibifite umumaro ibindi akabireka yes hanyuma tekereza ko abantu badukurikiye arwazanye message arabayihawe nubwo bamwe batayakiriye neza ariko ntekeza ko ubutumwa babwakiriye babwumvishe hanyuma rero hari umuntu wakifuza kuba yagira icyo avugana nawe cyangwa se yakuganiriza cyangwa se yagira icyo akubaza yakubona gute yani kuri telefone nimero yanjye ni 0785350825 iyo niyo nimero yanjye kuri WhatsApp kenshi ikunda no kuba iri ku kiganiro hasi rero buri wese ashobora kumpamagara haba ari ugusengerwa haba ari ukugishwa inama nk'uko natangiye mbabwiye hari ibyo dusengera hari n'ibiba atari ngombwa gusengera ahubwo biba bikeneye inama yani muri ubwo buryo rero umuntu ashobora kumbonaho kandi ndahari niwo murimo nahamagariwe kandi nkukora neza nishimye ntegereje ingororano ku mwami ntabwo ingororano zanjye zitegereje ku bantu ahubwo nzitegereje ku mwami kuko niwe wampamagaye ni muri ubwo buryo Imana ishimwe cyane yes hanyuma rero reka tugushimire ku bw'umwanya waduhaye tukaganira reka tugusabe usengere abantu badukurikiye aka kanya bari bari kumva kino kiganiro Imana ikomeze ibahembure Mana data mu izina rya Yesu mana y'icyubahiro ndagushimye ku bwa benshi bari baduteze amatwi badukurikiye muri iki kiganiro basabiye guhemburwa nawe basabiye kugirirwa neza nawe haze kwifuza ku mitima yabo ubarwanirire ubahe umugisha haba mu byo bakora mu mirimo yabo ya buri munsi tubasabiye umugisha ubahe gutera imbere no kwaguka kandi abashomeri ndetse n'abarwayi abo ndasenze mwami kugira ngo abashomeri bakingure umuryango w'imikorere abarwayi kuboko kwawe kwiza gukiza kubane nabo ubabere umukiza w'ubugingo bwabo ndetse n'umubiri wabo kandi nasenze n'abacitse intege baguye basubiye inyuma bavuye mu byizerwa batakaje ubuntu bari baragiriwe ndasenze kugira ngo ubagarukeho nk'Imana wongere kubahembura wongere kubabyutsa no kubahagurutsa ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye Amen. Amen. Imana rero ibaho umugisha mugubwe neza mu izina rya Yesu.